Ndashonje, nakoraga akazi ko mu rugo none banyirukanye, nta hantu mfite ho kuba. Sha, wumve ngo ni danger tu. Yabaye uyu munsi se cyangwa umaze iminsi hano? Sha, umusa ubu umaze iminsi 2 ntafite aho kurara, ntafite icyo kurya. Sha, wumve ngo mbese biragoye tu, meze nabi. None se kubona mvuye ku kazi, waza tukijyana no mu rugo ukareba ko wabonayo icyo kurya? Mwacuze umugambi wo kuntungura mbese muri make. Numvaga ukumbuye, niyo mpamvu nanigeze naguteguza. Okay, ntacyo, karibu iwanjye. Yewe, murakoze cyane. Chérie, karibu. Oh, merci beaucoup, chérie. Biti? Ni byiza. Abonye abashyitsi se? Chérie, karibu. Ese wanyambara imyenda kandi uzi ko ejo nzajya mu nama kwe? Huh? Ye baba we, mbega umusore! Ngo burya koko agasore katiraririye ntikarongora inkumi, ambeshye we. Baravuze uti agasore katiraririye ntikarongora inkumi. Ubu se iyi mbwa rubebe niyo wahoze umbwira nimugoroba akora iki muvandi? Ariko abasore b'iyi minsi. Chérie. Chérie, chérie, biki? Ese habaye iki? Unyibagirwe uko wibagiwe ibere rya mama wawe, ariko nanjye unyibagirwe. Urankubitse koko?